Mubwire ibiremereye umutima, nubwo wavuga wongorera, Yesu arabyumva. Mubwire rya banga ryo mu mutima, uri mubwire umwizeye, Yesu arabyumva. Aimable, niki mukundira? Niki mukundira Aimable? Ikintu mukundira Aimable, acuranga neza indirimbo zisanzwe atari n'iyisirimba. Yes, acuranga nyine indirimbo zumvikana. Aba sebena niyo kintu mukundiraho, acuranga kabisa ibintu biryoshye cyane. No mukunga nawe acuranga neza kabisa. Yes, ikaze nshuti bakunzi ba Delven TV, turabasuhuje aho muherereye hose, abari ku mugabane w'Uburayi, abari muri Amerika, abari mu Rwanda ndetse n'abari mu mpande zose z'isi. Kuko mubibona turi kumwe n'abatumirwa. Ni famille bagiye kutugezaho ibihangano byabo. Muravukana? Yego, turavukana. Yego. Wewe nawe ninde mukuru? Ninde mukuru? N'uyu. Niwe mukuru. Yes, ndabakiriye kuri Delven TV. Petit frère we namubonye mu tuvideo twinshi ari gucuranga, biba ngombwa ko nza kumuganiriza. Asante. Ngize n'amahirwe nsanga nawe uraririmba, ndavuga ngo reka mfatirane aya mahirwe mbaganirize mwembi. Yego. Sibyo, kugira ngo muze kutunyuriramo ibyo mufite. Asante. Reka dutangire mutwibwira, muratangira mutwibwira, mutubwira abo ari bo, mu bahehe, mukora iki, mwarashatse cyangwa ntimurashaka? Ngahe reka duhere kuri pianiste, banza uheze pianiste abanza avuge, ngahe. Amazina yanjye nitwa Rukundo. Bakaba bazi ku izina rita Kazungu. Nta mudamu ufite. Nta mudamu ufite? Hafi. Uri single? Yego. Ufite iyerekwa ritambutse? Yes. Utuye hehe? Ni hano ku Kibuye, hano mu nkambi. I Karongi? Ni Karongi. Hano si i Karongi? Ni Karongi hano. Ya, ngahe heza mugenzi wawe nawe atwibwire. Murakoze. Amazina nitwa Byiringiro Daniel. Nanjye ndi single. Yegereza mikrofone gatoya. Ndi single, sindagira madamu, aracyari kare. Ubu umubonye ntiwamujana? Ntiwobombora? Oya. Aracyari kare. Najya mu rugo nani Karongi, mu nkambi ya Kiziba. Yes. Tukikuriho, ukora iki mu buzima busanzwe? Ndi umunyeshuri. Uri umunyeshuri, wiga kaminuza, secondaire? Secondaire. Secondaire, wiga mu kangahe? Senior 6, ndi kuyisoza. Uri kuyisoza? Yego. Yego. Hanyuma nageze hano nje kureba petit frère wawe, nsanga nawe ufite impano imeze nk'iyi, gusa nuko wowe utazi ucuranga. Uzi gucuranga? Ndagerageza. Akubwiye ngo ukoreho, ukoraho? Oya, ntabwo nakora hari kuri. Hanyuma wowe uraririmba? Impano yawe yo kuririmba yatangiye ryari? Yazamutse nko muri 2021. Yegereza mikrofone. Muri 2021 nibwo yabaye isa nk'ivumbuka. Nibwo wamenye ko uzi kuririmba? Ubwo byatangiye kuza, ntabwo mbizi, ni ukugerageza. Oya, njyewe uko nakubonye, nabonye uzi kuririmba cyane. Ahubwo se nta ndirimbo ufite hanze? Hanze? Oya. Gusa ko biri muri projet, nko muri 2025 zishobora kuzaba zihari. Ushobora kuza zihari zawe bwite? Zanjye bwite. Ninde muntu wakwigishije kuririmba cyangwa se waguhaye iyo mpano yo kuririmba? Wahese sibye Imana yonyine gusa ikigabiza abantu Imana, hakaba n'abatoza bo mu isi bagenda badutoza nyine, tukagenda tuzamuka, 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 tuzamuka. Gutyo gutyo. Ngaye baza tunyuremo twumve kuri The Rain TV. Iyo dutumiye umuntu w'umunyempano, tuba dukeneye kugira ngo twumve impano afite. Niba tugutumiye ufite impano yo gusetsa, uradusetsa imbavu ziturike, n'abadukurikiye hano kuri The Rain TV nabo baturike. Ngahe nacurange kugira ngo twumve ukuntu uririmba. Acuranga iyo twumve. Mubwire ibiremereye umutima, nubwo wavuga wongorera, Yesu arabyumva. Mubwire rya banga ryo mu mutima, uri mubwire umwizeye, Yesu arabyumva. Mubwire ibiremereye umutima, nubwo wavuga wongorera. Yesu arabyumva. Mubwire ryabanga ryo mu mutima, uri mubwire umwizeye, Yesu arabyumva. Yego, twaje kugusura hano dusanga ufite impano y'uburirimbyi. Kandi hano kuri Duren TV iyo twasuye umuntu tuba tugira ngo atwereke ibyo afite. Twabonye impano ufite kandi ni impano nziza. Sibyo? Ni impano nziza, nutagwa isari uzasarura. Sibyo? Kandi iyo mpano yawe ntuzayipfusha ubusa. Oya. Uzuja kuririmba mu kabari? Oya. Siranabihangara. Tubabitinyuka. Ababitinyuka so nibo bageze kure. Urabona abantu bafite impano yo kuririmba usanga baje kuririmba n'ahandi hatari mu ikanisa. Mu kabari. Twavuga ngo umuntu ntago yari yamenya Yesu neza. Kareka nimba afite izindi gahunda kuri tuya tumva evangeliste bajya kubwiriza mu kabari, none abemera bagahinduka baze mu ikanisa. Noneho hari abahanzi wenda bagenda wenda kuririmbira wenda mutwe tubari kugira ngo nyine babone kufaranga gusa. Nta zindi gahunda wenda zo kugira ngo baririmbe abantu bahinduke bakizwe bakire Yesu. Usanga ari abantu rero mbese inyungu zabo zirarekeye kurari ry'isi gusa. Aho reka tugende kuri pianiste. Heza pianiste nabanza reke kuducokoza. Sha kuraducokoza kandi igihe cyawe ntikiragera. Tugiye gutangira utubwire urindi igerageza wibwira abantu bakurikiye Derion TV. Turi kumwe na Kazungu ni muntu ki? Mu magambo make. Kazungu ndi umucuranzi. Umucuranzi ndacyari kwiga. Ndi umucuranzi ucyari kwiga piano. Yego. Ndi umunyeshuri niga senior 3. Senior 3. Yego. Watangiye gucuranga ryari? Ndi gucuranga 2020. Gucuranga neza nyine igenda kuzamuka neza nyine. 2020. Ndagerageza. Vuga bukeya sha, vuga witonze ntugire igihunga. Sibyo? Yego. Watangiye gucuranga 2020? Yego. Uco gihe wigaga mu kangahe? 2020 niga senior 1. Senior 1. Yego. Kugira ngo ucurange ninde waguteye motivation yo gucuranga? Ninde waguteye waguhase gucuranga? Nawe pe. Ntawe. Wumvishe bikushemo gusa avuga ngo ugiye gucuranga. Nari mbikunda cyane. Mbikunda cyane nyine nanjye yishiramo kabisa. Ndabyiga. Biraza nyine. Bwida abandi motivation abacuranzi bagenzi banjye. Biraje. None se kugira ngo ucurange abacuranzi usanga bagenda biga piano abatayizi bakayiga nk'imyaka nka 20 cyangwa 30. Ese wewe kugira ngo utangire gucuranga impano yawe watangiye gucuranga ryari cyangwa se kugira ngo ucurange igihe kingana gute kugira ngo utangire kumenya gucuranga? Ngiye piano ntabwo nayize. Ntabwo wayize? Ntabwo nafashwe ngiye kwicara niga piano. Warajyamye urarota urota uri gucuranga? Oya. Uri ndeba gusa. Ureba? Ntabwo nigeze niga piano. Wayigiye kuri ekra? Wayigiye kuri YouTube cyangwa kuri ku ma video? Bisanzwe. Ucuranga bagenzi banjye nkaza nkareba gusa. Nkareba gusa. Nanjye ngakora pratique. None ninde mucuranzi w'icyitegererezo kuri wowe? Umucuranzi ucuranga ukumva uyu mucuranzi wacuranga nkawe? Ucuranga bisanzwe. Ese ubundi ucuranga iyihe njyana? Ucuranga bisanzwe mukunga. Nyenda inzungu ndagerageza inzungu. N'inzungu uragerageza? Ziriya za Sebeni na za Sebeni ndayizi. Solo ndagerageza. Uragerageza. Ese Kasu, umuntu aramutse akubwiye ngo ugende mu ucurange aguhe ivyo ukeneye, niki wifuza muri wowe? Icyo nifuza? Icyo nifuza nta kindi kirenze nukomeza nyine umurimo w'Imana. Acuranga nta bindi nyine biba bikaze. Acuranga gusa mu rusengero. Mu rusengero. Abantu bakizwa. Usengera he? Nsengera muri Serepari. Muri Serepari. We na grand frère wawe? N'ukuru wanjye yego. Niho musengera? Yego. Mbese ni mwebwe nkingi ya mwamba mu ikanisa ryanyu? Ni mwebwe ba Kongwe. Abakongwe urabazi? Kongwe. Abantu baba bafitiye runini ikanisa ryabo. Yego yego. Yes, Kasu. Navuye kurenza kugira ngo tuganire. Yego. Kugira ngo tuganire nabonye video zawe uri gucuranga, hari aho nakubonye uri gucuranga mu nkambi ya Nyabiheke. Si wari uri? Yego. Wari uri mu nkambi ya Nyabiheke. Kuko nabonye abantu baho ndabazi. Niyo mpamvu nabonye ko ariyo wacuranze. Byanteye motivation yo kumenya ko kugira ngo menye ahantu utuye. Naje gusanga utuye n'ubundi i Karongi. Biba ngombwa ko nza kugusura kugira ngo tuganire hanyuma menye neza ko uriya muntu nabonye niba ari Kazungu. Nimba watarampirase. Yego. Yego. Hanyuma rero tudatinze mu magambo sibyo? Ndagira ngo ubaze ikibazo kimwe cya nyuma gusa, hanyuma uducurangire umukunga. Yego. Sibyo? Yego. Ndagira ngo nkubaze, ese Kazo, mu buzima bwawe utekereza ko gucuranga ari byo bintu byagutunga? Yego. Eh? Eh, nibyo kabisa. Nibyo? Yego. Uba ubona byagutunga mu buhe buryo? Eh? Mu buhe buryo? Uburyo nyine ubuzima tubayemo, umuziki nyine wagutunga kabisa, ubuzima bwose bwawe bwose bwawe bwose kabisa byagufasha. Byagufasha? Yego. Gucuranga gusa? Mm. Eh? Mm. Ninde muntu ucuranga umukunga wavuga ngo niwe wakwigiraho cyane? Ucuranga umukunga? Ba dogiteri ba Bia nabo. Bea ni uramwemera cyane ku buryo woba yobora rumodo wawe mu bucuranzi? N'abandi, yego, ndabemera. N'abandi nyine bagenda baza buno n'uwa Moses. Yego. Reka nkubaze kano: baramutse bafashe Moses, bagafata Aimable, sibyo, bagafata na Musabwa, eh? Yego. Bagafata na Gasinzira, Yego. bakabashyira hariya ku ruhande, bakavuga ngo hitamo umucuranzi wakwemera wacuranga neza nkuko nawe acuranga, wahitamo nde? Nahitamo Bea. Wahitamo Bea? Yego. Sinavuze Bea. Uvuze? Navuze Bea se? Eh. Navuze Aimable, mvuga Musabwa, mvuga Moses, mvuga na Gasinzira. Eh. Nafata Aimable. Aimable? Yego. Aimable ni iki umukundira? Mm. Ni iki umukundira Aimable? Ikintu mukundira Aimable, acuranga neza indirimbo zisanzwe atari n'iyisirimba. Yes, acuranga nyine indirimbo zumvikana, aba Sebena niyo kintu mukundiraho, acuranga kabisa ibintu biryoshye cyane. No mukunga nawe acuranga neza kabisa. Uramutse ugize amahirwe yo kubana nawe, niki wamusaba? Namusaba? Muhuye nawe wamusaba iki? Ikintu namusaba, namusaba ikintu nyine namusaba nuko twakorana nyine akantu. Akantu k'agaki? Tukarana agasirimba. Akananyigisha nyine akananyigisha. Ni ukuvuga ngo nta uracyafite byinshi utaramenya. Eh, cyane. Eh? Ari kwiga, yego. None se baramutse bahuye bose ari bane bakaza ngo bakwigishe, eh? Byose turiya tuntu baza bakora bose, ziriya bass bacuranga na turiya tuntu bashyiramo turiya turungo tayari, eh? Asante tangawizi tea. Eh? Turiya turungo bashyiramo, ese uwo wowe urumva twose wadufatanya cyangwa? Oya. Eh? Nabo ibintu bacuranga, Eh? ntabwo bacuranga ibintu bitandukanye, nabo ubyumva ko bacuranga ibintu bimwe. Nafata nyine ko nabo bacuranga ibintu bigize byaba bisa, nafata nyine ibyo bya Aimable byose nyine nabo bose bagasinzira bose n'abandi bose bagenda bisubiramo. Yego, nafata nyine ibya Aimable tugakomeza tugakorana, ubundi nabo abandi bose nibyo basubiramo. Ntibasubiramo. Yego. Yego, nabyo nibyo nakomeza. Bimwe baba akora. Ese wewe ntabwo ujya wumva ufite ishyaka ry'uko umucuranzi yacuranga nkawe? Cyane. Eh? Eh, mba rifite kabisa. Eh? Eh. Uba wumva wagira fierté yuko umucuranzi yacuranga nkawe? Yego. Nkuko nawe wumva wacuranga nka Bea? Eh. Eh? Yego kabisa. Bea aramutse aje hano utuye, akakubwira ngo Kazo, ni iki wifuza ko ngukorera, wamusaba iki? Ikintu namusaba, ikintu namusaba ko nkorera ni ukwigisha amanota asanzwe, nanjye ngacuranga ibintu bisa n'igiwe neza neza byose. Apana nyine kugerageza ngacuranga ibintu nyine bisa nk'ibyo neza, nta kintu mbesheho. Nta kintu ubesheho? Eh. Eh? Yego kabisa. Aramutse aguhamagaye ngo uje ngo umusange iriya muri Kenya atuye, eh? Akakujana ngo wenda ucurange mu ikanisa runaka, wowe bishobora? Nashobora kabisa. Eh? Nashobora. Uzaba uri proud yo gucuranga mu ikanisa ribonetse ryose? Eh, mba ndi proud. Eh? Eh. Aho ariho hose wacuranga? Pfa kuba bemera Yesu n'Umukiza ubugingo bwabo, nacuranga kabisa. No mu badeperi wacuranga? Refere nawe nagera, nawe nagera. Umucuranzi witinya mu bucuranzi bwiwe wamubwira iki? Namubwira agire akore cyane, kandi nyine ashyiremo courage, acurange n'ahandi hose, areke kwitinya nyine, kwitinya. Kandi nshishikariza n'abandi badukurikiye kwiga piano kabisa, nabo bajya acuranga, ni byiza cyane. Ndabashimiye. Yego kabisa. Ndabashimiye cyane, kandi nshimiye n'abantu badukurikira kuri Drebane TV umunsi ku wundi. Turabona ko mubana natwe. Ufite ubona twakoze nabi, ujye twandikira muri comment section tubwire ngo tidukora neza cyangwa dukora neza. So ndabashimiye mwese ababanye natwe. Yego. Hejuru mu kirere hateye ubwoba, haratinyitse, nyamara haratangaje. Hejuru mu kirere hateye ubwoba, haratinyitse, nyamara haratangaje. Hagaragara gukomera kwisumba byose, uwageze wese yaba umugabo ubihamya n'ukuri. Hagaragara gukomera kwisumba byose, uwageze wese yaba umugabo ubihamya n'ukuri we. Hejuru mu kirere hateye ubwoba, haratinyitse nyamara haratangaje. Hagaragara gukomera kwisumba byose, uwageze wese yaba umugabo ubihamya n'ukuri. Hagaragara gukomera kwisumba byose, uwageze wese yaba umugabo ubihamya n'ukuri we. Hagaragara gukomera kwisumba byose, uwageze wese yaba umugabo ubihamya n'ukuri. Hagaragara gukomera kwisumba byose, uwageze wese yaba umugabo ubihamya n'ukuri. Hagaragara gukomera kwisumba byose, yo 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 yo. Hagaragara gukomera kwisumba byose, uwageze wese yaba umugabo ubi kuri we.